Yesu ashimwe, waramutse neza, uyu ni umunsi wanjye, uyu ni umunsi wawe, kubera umunsi mwiza. Urakoze kugirira Imana yawe inyota, urakoze kurema umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Turacyarimo gusoma ubuhanuzi bwa Zakariya, tugeze ku gice cyaho cya 13. Duhereye ku murongo wa mbere. Uwo munsi ab'inzu ya Dawidi n'abaturage b'i Yerusalemu bazaziburirwa isoko yo kuboza ibyaha n'imyanda. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, uwo munsi nzatsemba amazina y'ibigirwamana mu gihugu bye kuzibukwa ukundi, kandi nzirukana abahanuzi n'umwuka wanduye mu gihugu. Abahanuzi bavugaga n'abinyoma nk'uko tubibone mu mirongo yo hepfo ikurikira. Ibi bintu tubona ku murongo wa mbere, harimo isezerano kandi ryaje no gusohozwa mu isezerano rishya, mu bitabo byo mu isezerano rishya. Ngo munsi ab'inzu ya Dawidi n'abaturage b'i Yerusalemu bazaziburirwa isoko yo kuboza ibyaha n'imyanda. Uyu munsi iyo soko yoza ibyaha twarayibonye mu maraso ya Kristo. Uyu munsi tukezwaho ibyaha byacu. Ariko Imana ntigeze inezezwa na rimwe n'ubwoko bitera umugongo. Niyo mpamvu iteka ikibahesha kubabarirwa, ikibahesha kwakira imbabazi cyahoraga hafi. Imana yifuza ko bahorora mu busabane nayo. Dukomeje ku murongo wa gatatu. Ngo maze niharamuka habonetse uhanura, se na nyina bamwibyariye bazamubwira bati, ntuzabaho kuko uhanura ibinyoma mu izina ry'Uwiteka. Nuko nahanura, se na nyina bamwibyariye bazamusogota. Nuko munsi abahanuzi bose nibahanura bazakorwa n'isoni zo kuvuga ibyo beretswe, kandi ntibazongera kwambara imyambaro y'ubwoya yo kubeshya, ahubwo azahakana ati, sindi umuhanuzi, ndi umuhinzi w'ubutaka kuko banguze nkiri muto. Kandi bazamubaza bati, izo ngoma zo mu biganza byawe wazikomerekejwe n'iki? Nawe azabasubiza ati, izi ngoma nazikomerekeye mu nzu y'inshuti zanjye. Ikibazo cy'ubuhanuzi bw'ibinyoma, bw'abahanuzi b'ibinyoma byakomeje kubaho baravuye no mu bunyage. Icyo kibazo cyakomeje kuba abahanuzi b'ibinyoma bagakomeza kuba benshi. Ariko ahangaha Imana yemera avuga ko izabakuraho ibyaha byabo, izabakuraho ibizira byabo, ku buryo ubwoko bwabo aribwo buzarambirwa ubu buhanuzi bw'ibinyoma. Ababyeyi akabariho bashinja umwana wabo ko adakwiriye kubeshyera izina ry'Uwiteka, adakwiriye guhanura ngo Uwiteka yavuze kandi atavuze. Niyo mpamvu bakoresheje ngo nibo bazabiyicira ubwabo, bazisogotera abo bahanuzi b'ibinyoma. Imana izabibakuyemo gukiranirwa kwabo, ku buryo nibo bahindukirana abo bahanuzi b'ibinyoma, ntibongere kwemera ibyo bavuga, ntibongere kubakurikirana. Hanyuma ahangaha hatubwiye ngo azahakana, bazareka kwambara ya myambaro yaberekanaga ko ari abahanuzi, kuko hari iminsi byagezweho ibyo abahanuzi b'ibinyoma kandi bikabatunga bikababeshaho. Bari bafite ishema ryo kwambara imyambaro ibigaragaza ko ari nk'abahanuzi kuko byari bibatunze. Ariko mu gihe Uwiteka arimo abakuraho ibyaha byabo, arimo abakuramo ibigirwamana byabo, ba bahanuzi b'ibinyoma bazatangira kwihisha, bazakuramo iyi myenda, iyi myambaro bambaraga y'ubwoya yabagaragazaga, ngo bazatangira kuyikuramo bihishe, kuko Uwiteka azabashyize gukiranuka mu mitima yabera. None ngo bazababaza ngo se izo nkovu mufite mu biganza mwabitewe n'iki? Kuko izi nkovu ubusobanuro bwa Bibiliya bigaragaza ko ari kwikebagura bagiraga twageranya n'indasago, kubera ko babaga bakorera Imana z'inyamahanga, bagarukaga mu nzu y'Imana bakahakorera, ariko n'ibigirwamana bakabikorera. Bari bafite ibimenyetso rero byenda kumera nk'indasago byari biri ku buzima bwabo. Kuko rero nta uzaba agishigukira ubuhanuzi bw'ibinyoma, Imana izaba yahindukije imitima y'abantu ngo bazatinya kuvuga ko ari bya bindi bakoreye mu binyoma byabo, mu buhanuzi bw'ibinyoma, ngo ahubwo bazavuga ngo ni inkovu twakomerekejwe n'abakunzi bazo. Bihakane ubwo buhanuzi bw'ibinyoma, bavuga ati, ngiye sanswe ndi umuhinzi rwose, ibi bintu simbirimo, kuko Imana izabisutse gukiranuka kwayo mu mitima. Ibyo bihe turabyiteguye natwe. Igihe Imana izasuka ububyutse mu mitima y'abera, igihe Imana izasuka ububyutse mu gihugu, abantu bazifuza ukuri kw'ijambo ry'Imana, ibintu by'ibinyoma bizenguruka bigira n'abakunzi benshi bizarekeraho kugerwaho, kuko Imana izabisutse umwuka wayo cyane. Dukomeze tubisabire abera, dukomeze tubisengere. Iyo Imana yitamuruye, abantu bifuza iby'Imana gusa, iby'ibinyoma abantu ntibyongera kugira amasekisi, ntibyongera kugerwaho. Bigerwaho ryari? Mu gihe cy'ubuhenebere nk'icyo bari barimo. Dukomeje ku murongo wa 7. Ngo byuka wa nkota we, urwane n'umushumba wanjye, urwane n'umuntu mugenzi wanjye, ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga. Kubita umwungeri intama zisandare, kandi n'abato nzabashyiraho ukuboko kwanjye. Uwiteka aravuga ati, muri icyo gihugu cyose ibice biri byacyo bizarimbuka bipfe, ariko icya gatatu kizasigara, kandi icyo gice cya gatatu nzakinyuza mu muriro, mbatunganye nk'uko batunganya ifeza, nzabagerageza nk'uko bagerageza izahabu, bazambaza izina ryanjye nanjye nzabumvira, nzabita abantu banjye nabo bazavuga bati, Uwiteka niwe Mana yanjye. Uyu munsi bavuga ko mu mujyi wa Israheli hagati cyangwa se Tel Aviv ari indiri y'ibyaha by'uburyo bwose, ariko abayisraheli ntibazashiraho, ubwoko bw'Imana ntibuzashiraho. Ahangaha yaravuze ngo nubwo bapfa kimwe cya gatatu bagapfa bagashira, ariko abazasigara ngo azabeza nk'uko beza ifeza n'umuriro, abantu bazahindukirira Imana, ubu bwoko buzahindukirira Imana. Imana ni Imana y'amasezerano, twabyitirira uyu munsi, kuko abubaha Imana ntibazigera bashira. Uko twinjira mu myaka
irushaho kwegera ibihe byanyuma n'ubwo ibihe byanyuma byatangiye kuva Yesu yasubira mu ijuru ariko twegere uko imyaka Satani igihe cye cyenda kurangira ariko niba ariko navuga ibizabirushijeho kugwira ibi birushijeho kugwira ariko nta generation nimwe izigera ibura abubaha Imana hawe nubwo ababyeyi bagira ubwoba tuzarerera ha abana bizagenda gutuma unarerekera he niye atari ibyaha niye atari umwanda ariko reka mabwire ngo nta generation nimwe izigera ibura abubaha Imana babe bake babe benshi uwiteka azahora yironkera ubwoko muri generation zose nizadukurikira hanyuma niba Kristo atari yagaruka Imana iteka izironkera abantu Ni Imana yo kwizerwa reka tuyikomereho kandi umumaro wacu w'iminsi duhabwa nyuma yo gukizwa ni ukugira ngo duhinduke akanwa k'Imana ni ukugira ngo Imana tuyigendere tubwire abandi bantu imbabazi zibonerwa muri Kristo Yesu. Akoze kwa mu ijambo ry'Imana ugira umunsi mwiza.